Hakim Tugume ni umwe mu ntore zatorejwe mu itorero indangamirwa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umwe. Magingo aya ni umukozi wa sosiyete nyarwanda ikora ubwikorezi bwo mu kirere Rwandeya. Akazi kanjye ka buri munsi ni ugutegura ingendo z'indege. Urabona iyo indege ije kugenda ubanza ukareba aho igiye kujya, mufite ibyangombwa, ukareba indege technicalities zayo. Imyaka umunani irashize atorejwe mu itorero indangamirwa, ariko ibyo atojwe n'uyu munsi ngo yabigize intero. Twizemo gukunda igihugu. Kumenya iyo umenye igihugu cyawe bituma nawe urushaho kugikunda, ukaba waragishishikariza n'abandi bantu kukimenya. Ikindi twizemo umuco nyarwanda, tumenya indangagaciro nyarwanda, tumenya aho twavuye naho tugana. Izi ngo ni inyigisho zinamuranga mu kazi ke ka buri munsi. Ahamya ko mu mikorere ye ari umunyarwanda w'intajorwa. Icya mbere binshyiramo kumenya kwishakamo ibisubizo, nk'amwe mu mahame y'indangamirwa ngo intore niganya ishaka ibisubizo, yishaka ibisubizo. So iyo hagize ikibazo kibayeho, njyewe n'abundi nabo mfite kubagira inama kwishakamo ibisubizo mbere y'uko tujya gutega igihugu ngo igihugu nikidutabare nangwa se iki. Mbese bituma twishakamo ibisubizo aho turi hose. Itorero indangamirwa ryigirwamo n'abanyeshuri biga hanze Rwanda, abanyeshuri biga mu mashuri mpuzamahanga akorera mu Rwanda International Schools. Urubyiruko rw'indashyikirwa ruyobora abandi n'urwikorera Youth Leaders, bamwe mu ndashyikirwa mu bakozi ba leta abagarutse gutozwa batojwe mu byiciro byabanje, abayobozi b'ibigo by'amashuri by'indashyikirwa ndetse n'indashyikirwa ku rugerero rucingando. Marie Aime Babona Nshuti ni umunyarwandakazi w'imyaka 29 yatorejwe mu ndangamirwa mu mwaka 2014 yigaga muri kaminuza Mariengo wa B iyo muri Congo Brazzaville. Ashimangira ko ku munyarwanda wiga mu mahanga gutozwa bimwibutsa ko n'iterambere ry'undi munyarwanda wese rimureba. Gukunda igihugu ntabwo ari ukubivuga gusa, nuko waba ufite icyuma ari igihugu mu byo aho waba uri hose, mu cyo waba uri gukora cyose ugomba kwibaza ese ibyo ndi gukora bimariye iki gihugu. Njye nima shobora gutera imbere, umuntu muvandimwe wanjye w'umunyarwanda uri imbere yanjye nawe numva ko agomba gutera imbere. Perezida wa komisiyo y'itorero ry'igihugu Bwana Bamporiki Edouard ashimangira ko nta shiti itorero arirwo rumambo umuryango nyarwanda ubakiyeho. Ibintu kugira ngo umuntu umwubake abe muzima, agire indangagaciro, yubahiriza amahame remezo y'iby'abanyarwanda bahisemo, bisaba gutozwa. Abasoje itorero indangamirwa ry'umwaka wa 2019 bavuga ko inkoko ariyo ngoma ngo musibo n'ejo ejo bundi. Ibyo bize bikungukira rubanda rwose muri rusange. Teta Mugabo Ange Nicole ni umwe muri izo ntore, amaze iminsi 45 atozwa kuba umunyarwanda ushyitse. Intore ihamagarwa kare ndetse igatumwa kure. Bagenzi bacu bari hano hanze binyuze muri gahunda zitandukanye z'igihugu, nk'itorero ryo ku mudugudu cyangwa inteko zo mu midugudu, nazo hari byinshi twabaganiriza nko ku byo twasangijwe hano by'indangagaciro, imirage ya bene Imana, abataneshwa, abadaheranwa ndetse n'ibindi bigenda bitugaragariza ishyaka ry'u Rwanda n'uko twaritoza abagenzi bacu muri rusange. Uretse gutozwa amasomo ajyanye n'amateka ndetse n'ay'uburere mbonera y'igihugu bijyana n'indangagaciro z'umuco nyarwanda, abitabiriye itorero kandi banahabwa n'ubumenyi bwihariye bujyanye n'ibya gisirikare. Mu bagize itorero abaturuka mu Rwanda bari ku kigero gisaga 88%, naho abaturuka hanze y'u Rwanda basaga 11%. Batorezwa mu masibo abiri, aho isibo ya mbere itorezwamo abari hagati y'imyaka 18 na 23, ikaba yitwa indiri ya rugamba, naho iya kabiri yitwa indahangarwa, ikaba itorezwamo abari hagati y'imyaka 24 na 35. Eugene Uwimana, Televiziyo y'u Rwanda.